akina mu mavubi sibyo ntabwo abatazajya muri academy ya Bayern ni benshi nibitanakunda kujyayo ibyo ntibikurize sibyo uzakina umupira uracyari muto harandi mahirwe menshi azaza sibyo uzabona indi zindi kitwa buryumva kubaza mukazaje makipa akomeye yandi yo kwisa uri kumva nk'uyu mwana haifora abari akoresha marira humura uzakina sibyo umura uzaba umukinnyi ukomeye sibyo ariko urumva rwa filimo ubugome bwinshi niyo uri umupira muri rusange oya n'umuntu w'umuntu buke bwinshi ariko buriya hari ibintu abantu bagira ngo wenda abantu babizanyemo sentiment ariko umwana nk'uyu wagize amahirwe yo kujya muri iriya foto akavuga ati natoranyije akaza akabwira mushiki w'inkuru nziza nk'iyi akabwira mushiki ati imana ya minerivale irabonetse ngiye kunatoranyijwe n'abazungu abana bibana mu nzu ari babiri umwe afite 18 undi afite 12 dukoze nawe ararize abanza urumva biba bibabaje ni ukuri biba bibabaje kumufata no kumufata ni kimwe ariko no kuba yana kwitabwaho bakaganirizwa ntiyumve ko birangiye yumve ko akumva ko amahirwe gihari akumva ko abantu bakora iki abantu bamaze iki mu byukuri ariko hakaba hari impamvu umwana nk'uyu wagize amahirwe kugera hari akabona yatoranyijwe hakaba hari impamvu zifatika yanasobanuriwe yanakorewe kanseri yanaganirijwe zituma yikuramo biriya bintu akamenya ngo byaranze utabikuza kwirukanwa ngo ujya muri nida wanditse kabiri yasubira yazana cyangwa ngo turakwirukanye kamera ariko jye numva ferwafa kabisa ibi ni ibintu mukwiye gusaba imbabazi abanyarwanda birababaje uyu mwana kugira ngo wenda niba niba ashobora kumusindagiza kugira ngo ashobore kugera nk'aho ngaho mu rugo abagiye Radio Ubumwe uyu munsi turi kuwa kane tariki 19 z'ukwezi kwa 10 umwaka 2023 tukaba twinjiye muri studio za Radio Ubumwe tuje mu kiganiro ndibuze kwita ko ari ikiganiro speciale aho turi buze kugaruka mu karengane FPR ikorera abanyarwanda ariko noneho bikaba byototeye noneho no mu bana utwita ibibondo Abanyarwanda abanyarwanda twese ibyose tubatubwira abarenganywa abatwarwa ibyabo abatwarwa amahirwe abatwarwa business abatwarwa ibintu byose muri domaine zose bamaze mwese mwumva umudamu arimo gutaka kuba mutwa inzu ya miliyoni 400 ariko noneho abantu bose bakubiswe n'inkuba abatihangana barijijwe no kubona umwana Iranzi CÉDRIC arira muri studio yimwe muri radio televiziyo yo mu Rwanda aho umwana arimo kurizwa nuko yabonye amahirwe yo kwinjira muri academy ya Bayern Munich ariko ya teknika ya FPR umwana bakamurira umwana Iranzi CÉDRIC warije abantu benshi cyane babonye kira kiganiro cy'ubwo yarabwo babonye bamunye kuri radio hamwe hore mu mvuga akabaro kiwe aho umwana yaturitse akarira ndetse n'abanyamakuru bose bagaturika bakarira abanyarwanda benshi byabakoze ku mutima ku buryo bamwe bavuze bati tugomba guhaguruka tukigerera ku biro bya Bayern Munich tukajya kubaza ikibazo cy'uno mwana Iranzi CÉDRIC ese byaje kugenda gute uyu mwana ngo yaba yagize amahirwe agatoranywa mu bazajya muri academy ya Bayern Munich umwana wivukira mu cyari yungi yo za Bumbogo ni muri Kigali ngari akaba yari rwose ngo yarakoze ibishoboka byose amaze kubona ko bo babatumizagaho yarazi ko byarangiye agomba kwinjira muri iri academy
yagiye gutungurwa nuko we atahamagajwe undi mwana akajya agenda n'amaguru avuye iyo za Bumbogo abantu bazi za Bumbogo sinzi niba muhazi harimo intera cyane ku mwana aza mu mujyi kuri Ferwafa kubaza ikibazo kuko ngo yagira muri Ferwafa bakumbwira ngo byarange ubwo barakabonaga bakabona ni kamwene ingofero na kana k'umuhinzi urayibona mu mwana ushobora kuba azira uko yavutse azira icyo ari cyo kuba ari umukene kugira nabyo buriya ni ikindi kibazo kuba adafite kivugira ni ikindi kibazo kuba adafite famiye yamwirukankaho nacyo ni ikindi kibazo yabarebye bakavuga bati akangaka ntabwo kajya mu mwanya urimo amahirwe angana gutya sinzi niba abanyarwanda barimo kumva kugira amahirwe yo kujya muri akademi ya Iranzi iriya akademi ya Bayern Munich kuba wayijyamo amahirwe barimo kuko kuba igihangange n'utuntu duto duto nk'utu ngutu ariko bagutwaye amahirwe ubuzima bwawe bashobora kuba babwishe cyangwa bakwiciye amahirwe iki ni ikibazo cyarakaje abanyarwanda benshi cyane ariko akaba n'igipimo cy'uburyo FPR iyoboye igihugu aho ibyiza byose uko wabigira kose icyo waba uri cyo cyose babitwara twarebye iki kibazo uko kimeze twategereje rimba uko hari ikintu ikora nta na kimwe ariko bari busy muri dosiye za Miss Jolie bari busy rwose iki kibazo rero kikaba cyateye abantu benshi cyane abanyarwanda bababaye cyane batarimo kwihangana barimo babibona bakarira bakavuga bati abagiye kure avuga bati aka kana gashobora kuba gazira ko ari agahutu abandi bati gashobora kazira ko ari mwene ingofero umwana w'umuhinzi ntaho nikora ntaho uzamuvugira ntaho uzamukurikirana ariko bikaba bibaje kubona umwana nk'uyu nguyu wo mu cyaro washoboye kugira talent zo gukina umupira kugeza ubwo atoranyijwe kwinjira muri akademi ya Bayern Munich bigaragara ko uyu mwana afite impano yego twabyumvishije umuntu bita Kensi yavanye Ferwafa mu isoni cyangwa yavanye u Rwanda FPR mu isoni ngo yamufashe ngo ajye amushyire muri timu y'abakiri bato ba Gasogi yego Kensi ni byiza tubika tubigushimire ariko ntabwo twatuma iyi dosiye y'uyu mwana ihagarara banyarwanda mu izina rya Radio Ubumwe ndabasabye ngo abashobora batuye mu Budage kugira kuri ofisi ya Bayern Munich bakajya kubaza ikibazo cy'uyu mwana kuko amakuru arimo kugaragara nuko ngo barebye muri dosiye harimo abantu babiri hari aho ngo babona icyangombwa cyo muri 2009 ikindi 2011 ariko umwana yirukanze ajya aho batanga irangamuntu basanga umwana yavutse mu 2011 bigaragara ko buri uyu mwanya we hagiyemo undi muntu bashyizemo undi muntu ibyo bintu barikora cyane hariya tujya tubibona abantu benshi cyane batsindira amaburuse barangiza bakayahereza abana babo twarabibonye mu banyamurenge bajyaga bari abanyamurenge bo ku Kibuye ukuntu za resettlement bahabwa bashaka kubajyana mu gihugu cya gatatu za Australia za Amerika za Europe PS Canada hariya hose ukuntu bajyaga batwara imyanya yabo bakazamo abanyarwanda ibyo byose murabizi ko byigeze kugira scandale ikomeye cyane ano haje kuva zanduru zaje kuvamo nuko yarashe FPR yarashe ziriya mpunzi kugira ngo zicecekeshe iki kibazo rero cya CÉDRIC IRANZI nkaba nkeka ko kireba buri munyarwanda wese aho yaba ari kuko iki ni igipimo cyerekana uburyo noneho FPR aho igezeje navuga ngo kuba minisitiri w'ministeri ya siporo nta kintu yakoze ku kibazo cy'uno mwana Ferwafa byo birumvikana bacometsemo umwana wabo mu gatsiko byo rwose ntimubitindeho kuko iriya niyo opportunity ikomeye cyane uretse no kuba umwana yazamuka akajya muri amahirwe yo kuba yajya gukina hanze harimo n'amahirwe bamuvukije yo kuba yakwiga kuko abana bagiye muri academy bafatwa neza bakajyanwa no mu mashuri bakiga iyo ni chance yari abonye umwana w'imfubyi ngo aba wenyine abana na mushiki w'imyaka 18 umva ko nabo ni imfubyi muri make ariko ukabona ko bamukoze biriya bintu bakamusiragiza kugeza ubwo twaje gusanga yaje kwibona kuri radiyo imwe abanyamakuru bakubita amarira hasi bavuga bati ubu ni ubugome nta nubwo ari n'ubutekiniki ni gutekinika ni ubugome buvanzemo n'ubunyamaswa ariko ikibazo nkaba nibaza ngo iyo leta ya FPR
yumvishije ikibazo, iyo RIB ya FPR yumvishije ikibazo, ntikurikirana ikibazo nk'iki ngiki. Ibi birasaba ko Abanyarwanda ko duhaguruka tukakora ubuvugizi uyu mwana. Ushoboye wese kwandikira CEO wa Bayimonite agomba kumwandikira, kuko ibi bintu niba izi za Visit Rwanda bavuga muri za Bayimonite, ibi bintu bigomba kumenyekana, kuko uyu mwana akeneye ubutabera. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nanjye nayibonye singiye kubabeshya, witwa n'ikiniga, birababaje cyane. Okay, barabikura ku bantu bakuru, kuneba FPR igeze aho itangira no kunyanganya amahirwe y'abana bangana gutya, birababaje cyane. Umwana w'imyaka cumi n'ingahe, ni umwe cumi cumi n'umwe, gutyo bakamubuza amahirwe gutya, kubera uko yavutse ntimutinye kubivuga. Ababivuze njye sinabahakanya, kuko nimba koko atarimo kumuziza iko yavutse, ega buriya ushobora kutaziza umuntu ubuhutu cyangwa ubututsi ariko ukamuziza ko yavutse ari umukene, kuko ubizi neza ko ntazabariza, kuko ubizi neza ko ntawe uzamukurikirana, ari ba bandi bavuga ngo ntibagira kirengera. Banyarwanda, mugomba guhaguruka mukajya mu Rwanda ku bantu nk'aba ngaba, mukajya mu Rwanda ku bantu nk'aba ngaba babagiye kuvuzwa amahirwe. Ibi ngibi ni urugero rushimishije ruhagije rwo kwerekana akarengane ka FPR kavuye mu bantu bakuru noneho kageze no mu bantu. Ubu byari bisanzwe, nuko ari bishoboye kumenyekana, ariko mu by'ukuri nibyo bakora. Aho mera nkavuga ngo FPR njye nkuna kwivuga ngo nakatarazi zakazana, ntaho ibahisha, barangiza ngo umwana ku isonga. Ibi ni ibintu bibabaje cyane, tugomba kugumya kwibaza nimba mu by'ukuri igihugu kirayoboye, mu by'ukuri turimo turibaza igihugu kiyoboye nande. Ibi ni ikintu kibabaje cyane, gukorera urugomo umwana nk'uyu. Reka tuvuge ngo CÉDRIC IRANZI abe urugero rw'akarengane kari muri kiriya gihugu, aho badatinya no guhemukira ikibondo. Ngiyo FPR bababwiye, ngiyo ya mahame umunani bababwiraga bazaniye Abanyarwanda, ntacyo babahisha. Ako tugumye dushimira abantu bose bakomeje kugiramo umuhate wo kuzamura iki kibazo. Yasoje ko umuntu bita Kensi wa Gasogi Sport United kuba yemeye kumwakira, nawe tubimushimire, ariko ntibiba ari ugushaka kugira ngo akavaringe Ferwafa ndetse na FPR. Iki kibazo kigomba kubonerwa umuti, uriya mwana agasubizwa amahirwe yambuwe. Bitaba n'ibyo kandi nabwo umuntu bita hari umunyamurenge umwe Kingungwa niwe wazanye wambwiye umugani umwe twize kubana ikiganiro, arambwira ngo hari iwabo bagira umugani bavuga ngo inkoko yanyoye amazi arama, ngo iravuga ngo ikibi kigiye ku karubanda kibonwe na bose. Iyi dosiye ya CÉDRIC IRANZI nayo nibe nka ya nkoko yanyoye amazi ikarama, iti kibi kibonwe na bose. Banyarwanda, niho ndafite kurakara kw'iki kibazo cy'umwana CÉDRIC IRANZI. Ndibaza niba abayobozi ba Ferwafa batakagombye guhanirwa iki kintu, batakagombye gusaba Abanyarwanda imbabazi, kuko ikintu bakoze nta nkeka ko ari umwana bahemukiye, ikintu bakoze bahemukiye Abanyarwanda bose. Kuko ibi birerekana uburyo noneho uko bakora, uko FPR ikora. Ibyo bivuga ngo iyi ni exercice kuri FPR. Mureke turebe Banyarwanda, mutaceceka, ikibazo mukizamure kigere aho kigomba kugera. Kuri radiyo umwe dukunda gukora ubuvugizi, dukunda kuvuga ku bintu nk'ibi ngibi, ariko ibi ngibi byo biri sensitive. Angana navuga ngo nta gikozwe, nazavuga ngo FPR ntacyo yabahishe. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Turimo turavuga amahirwe y'umwana warangiza ngo urengera abana, turimo turavuga amahirwe y'umwana utagira kirengera wibana, ubana na gashiki k'imyaka cumi n'umunani, abonye amahirwe yo kwiga, yo kuba yatera umupira akazatera n'imbere, agateza n'imbere igihugu, ariko baba barusahurira mu nduru, baba bamucutse, baba bandi bari aho ngaho bashobora kurya bakarya n'utw'abana, kurya ukarya n'utw'abana. Ibintu birababaje cyane Banyarwanda. Harimo mpera nkavuga ngo ese koko mwayivugaho iki?
banyarwanda banyarwanda kazi nkeneye ko mumpa feedback ku kibazo cy'umwana Cédric Iranzi wari umwanya na Febugrafa bigaragara ku mwanya buri abashizemo umwana wo mu bisubizo yavuga bati kariya gakene ko gasa ko kameze ntaga amahirwe agakwiriye ntaga kabereye ariko nkeka ko hari abanyarwanda bazima bagomba gufata ikibazo mu ntoki bakagikurikirana kuko ni mugumya guceceka kwitugumya guceceka batangiye barya iby'abakuru batwara iby'abakuru batwara iby'abakecuru none bageze ku mpinja zirimo zishakisha amahirwe mu gihe UFP itashoboye kubaha ubwo bushobozi ariko habonetse umugiraneza amahirwe barayatwaye ibyiza byose ni iby'abantu mu gatsiko ikibi nicyo bishatse kuvuga kandi muzabirebe neza muzabimenya ibyo ari byo banyarwanda banyarwandakazi ibi akaba ari ibintu byambabaje cyane byabaje abantu benshi cyane aya manyanga yakozwe dukeneye kumenya uwakoze ibi bintu kandi akabihanirwa of course mu FP barabizi ni ibisanzwe nibyo basanzwe bakora nari nanze kugenda ntatambu ntavuze kuri iki kintu cya Cédric Iranzi ko nanjye cyankoze ku mutima kandi nabonye abanyarwanda benshi cyabakoze ku mutima nkeka ko aho muri mwese mugumya gukora ubuvugizi bw'uyu mwana agasubizwa amahirwe ye agasubizwa amahirwe kuko ibi bintu uretse n'ubugome harimo n'ubugambanyi uretse n'ubugambanyi nkeka ko harimo n'ibyo twakwita ngo amahano ushobora kurya iby'abantu bakuru iby'abakecuru iby'abakuru warangiza ngo ujye kurya n'iby'abana barabiboneye amahirwe ibintu birababaje cyane kandi birakungura tujye mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro noneho turebe aho ibintu bihagaze umutekano mu karere bimeze gute umutekano mu karere intambara zikomejemo mu burasirazuba bwa Congo igisirikare cya Congo fayide zikomeje kwitegura turimo turabibona ko mu by'ukuri intambara inevitable basike barimo baripanga abazarindo nabo barimo baripanga ku bite bashobora gukora mu minsi iri imbere bikakaye muri bone nabo bati intambara hagati ya Kinshasa na Kigali ni inevitable niba hatabayeho ibiganiro kandi Kinshasa faci bati yewe ntabwo nzigira nganira na bateroriste ntanze gira nganira na Kagame kubera yuko turabizi neza ko ari buri muhariya kandi koko nibyo none ko barasa M23 UN ngo urwanire uganire na Congo urumva ko barabizi ko intambara izaba hagati y'u Rwanda na Congo kwa hiyo turimo tureba rero kandi nkuko Patrick Imwe yabivuze kubera arimo mu kiganiro n'umunyamakuru yavuze ati abakongomani bose barimo barifuza intambara y'u Rwanda na Congo kandi biteguye kuzayirwana. Rwanda dufite miliyoni 110 na zingahe ziteguye kuzarwana miliyoni 13. Ibintu abantu bagumye babitekerezaho cyane. Atari ko Felix yangaje komba eshanu, yangaje ingamba eshanu, harimo iza gisirikare, harimo iza ekonomi, harimo iza justice, harimo n'iza media na diplomasi. Izo ntambara zose kandi ukabona ko faci azitsinda intambara za igisirikare akaba afite abasirikare bagera kuri 50 barangije kandi binjiye kuri misiyo yo kuzaza kurwana na RDF no kwisubiza agaciro ku ntambara ekonomike guhagarikwa mu gucukura amabuye muri Congo kwimuye muri Congo byagize ingaruka kuri ekonomi y'u Rwanda ku ntambara diplomatike Congo yarangije gukubita hasi Kigali rwose Kagame ubona ko nanagitambuka ntahantu yasaba amazi ku ntambara mediatike Congo nayo yarayitsinze ibintu byarumvikanye cyane aha hose ukabona ko mu by'ukuri bavuze bati intambara ku mpande zose uko ari eshanu turayiteguye turimo turayitsinda byose mu birekana ko intambara byanze kunze igomba kuba kandi ukabona ko Kigali bo sinzi ko barimo kuraguza n'uko barimo gutera inzuzi ariko bikaba bibaje cyane kubona ko batarimo gufata ibyemezo ngo bave muri Congo ariko ibi byose nkaba nkeka ko bizakemurwa n'iriya ntambara nk'uko bagiye bavuga ngo kive la paix prépare la guerre ndamenyere kubivugaho nawe ngo ushaka amahoro ategura intambara ariko ngo zazirwanira muri Congo
niho bahera ubona ko mu by'ukuri izi ntambara zishobora kuba zizaba ari mbi cyane kubera ko reka ko Congo ibintu irimo itegurira Kigali ntawabyifuriza igihugu cyacu cy'u Rwanda uretse bariya abantu tutazi misiyo bafite niba badashaka kuzamarisha Abanyarwanda mu gusenya igihugu nkuko we yabivuze ko azagisiga uko yagisanze. Ibi byose ariko bikaba bibabaje cyane kubera ko tubona Abanyarwanda bo barimo kubyina muzunga baguye mu kantu bacecetse, ariko ibi byose akaba ari ubugwari kubera ko Abanyarwanda n'icyo gihugu cyonyine nibo baturage bonyine bashobora kubona ikibi kiba bagaceceka. Kingungu yaravuze ati inkoko yanyoye amazi irarama iti ikibi kibonwe na bose, ariko mu Rwanda ho bose baryumaho ntawushaka kuvuga ikibi. Urugero nabahaga mu rugero rwa CÉDRIC IRANZI wagize amahirwe yo ku kwinjizwa muri Akademi ya Bayern Munich, ariko abantu bo mu gatsiko bakavuga bati umwanya ntugukwiriye wa mwana we w'umuhinzi w'umukene utagira kivurira agomba kujyamo abana mu bisubizo byumvikana. Ariko ibi byose twatuzamyumva n'imvano y'ibintu katurebe, navuze ngo iyi ni challenge, iyi ni exercise hawe agatsiko kuko uyu mwana wa mutagatifu kumutwara amahirwe ye byaba ari ubukunguzi byaba ari ubugome n'akantu gatoya twavuga ko ari n'amahano. Murakoze rero iki kiganiro none nakigeneye uyu mwana kugira ngo ufite ubushobozi wese bwo kuvuga ubuvugizi uyu mwana abakeneye adresse email ndetse na telefone ya CEO cyangwa ya umuyobozi wa Bayern Munich iriya ikipe mugomba kumuhamagara, mugomba kumwandikira, abo bari abayobozi bose mugomba kuba kontakita kandi muvuye mu mpande zose z'isi mubaza iki kibazo cya CÉDRIC IRANZI, kuko buriya sport ntabwo sport gusa na politiki birimo, ikibazo cy'uno mwana kigomba kurangizwa, ikibazo cy'uno mwana kigomba kwigwaho, kandi ibi ntimubwire ngo ni ikintu cyoroshye, ni ikintu gikomeye cyane kizasiga icyasha n'ubutegetsi bwa Kigali kubera yuko mu by'ukuri ibintu bakoze uriya mwana bakagombye gusaba imbabazi uriya mwana, bagasaba n'abanyarwanda imbabazi kubera yuko ntabwo uriya mwana bahemukiye buriya bahemukiye igihugu. Murakoze rero mwa kumwe nanjye François mutuye mu ngo ubuyobozi bwa radiyo Ubumwe, naho ubutaha.